Mwaramutse tuitariki 26 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026 muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bivugwa gutya ejo bikavugwa ukundi M23 na Wazalendo FARDC FDLB n'abacancuro mwihangana ritoroshye cyane muri Kivu y'Amajyepfo mu buryo bwatunguye benshi ndetse bwongeye kugarukaho cyane ibitangazamakuru zo muri Kongo nizawe itariki 25 z'ukwezi kw'indwi umwaka wa 2026 cyangwa se 2026 kuri tele muri Kivu y'Amajyepfo Kipupu Tombe ni agace ka Kipupu kaguye mu maboko ya 23 mu buryo bwuzuye tariki 24 na tariki 23 twe twagarutse ku nkuru y'urugamba rukomeye rukorera muri Kipupu ndetse n'uburyo FARDC yirukanganwe gusa bitangazwa ko M23 iri kugenzura Kipupu ariko nako byakabaye mu buryo buri full. Uyu munsi amakuru ari gunyuzwa kuri les stations nayemeze yuko M23 bidasubirwaho ndetse bitongera no kuganirwaho. Kipupu ifite mu biganza ari yigenzura mu buryo bwuzuye bari gukurikirana akantu ku kandi nyuma kwirukana M23 mu bice bitandukanye FARDC kibwira yuko bizakunda gukomeza kubigenzura. M23 iri kuzana imbaraga zasanzwe nayo igakumbanya. Kipupu ubu bayirimo turabigarukaho. Hari urugamba rwerekejwe ngo muri Baraka Maniema naho ngo hageze ubwoba bwinshi bwa M23 aho nyuma y'uko M23 ifashe ibice bitandukanye ndetse kabatangiye kwegera ibice bya Maniema. Amakuru ari kwemeza ko Baraka na Maniema batangiye kurota intambara ibasanze mu buryo buremereye nyuma y'ibyagaragajwe nk'ibitero bidasanzwe bya M23 ariko ngo ari inama rukokoma y'abayobozi M23 mu bya gisirikare na twirwaneho yabaye tariki 25 ku masaha y'isa yenegwe ku isa 7 yabereye indanirwa gati mu minembwe biga uburyo bagiye gukoramo igikorwa cya gisirikare cyo kwataka FARDC FDLB na Wazalendo bakabambura ibice nyamara ngo Lance Kanyuka yabanje yaca marenga y'icyo M23 igiye gukora kandi kidasubirwa inyuma urokora abaturage bose bakongomani babangamiwe na FDLR. Ivuga ku by'ibitero ndakujyana muri Walikale. Muri Walikale aravugwa urugamba rutoroshye aho Wazalendo FARDC bahanganye na M23 mu midugudu irimo Kashesha barugamba rw'imbaraga cyane ku rwego ruremereye ku buryo budasanzwe ndetse amakuru akemeza ko hari position nyirizina shakwaga. Ninde watangije runo rugamba rwo muri Kashesha? Ninde waruhombeyemo? Byagenze gute? Byatangiye ryari gute? Byose tubimenye muri aka kanya. Atari byo gusa turaza kumenya ahubwo se wabimenye ko muri Bukavu mu kiyaga cya Kivu mu kiyaga cya Kivu ujya muri Bukavu ubwato bumwe bwari butwaye abantu bwagaragajemo hagaragayemo kurasana gukomeye amasasu yumvikanye muri bwo bamwe bakanakomereka ubwo yuko ubwo bwato nyirizina bwerekezaga i Bukavu bwari burimo abantu bitwaje intwaro M23 yavuzwe kuza gutanga umusada igihe icyo gitero nyirizina cyabaga kuri ubwo bwato. Byagenze gute? Nuwe bwato ni Emmanuel Fo cyangwa nubundi turabimenya ubwo ari bwo. Yitwa FDLR Force Démocratique de Libération du Rwanda bashaka ngo kubora igihugu cy'u Rwanda bandikiye Tshisekedi Chilombo bababwira yuko bitegura gukora ibikorwa bishoboka byose kugira ngo barangize amatati nk'uko amakuru avyemeza. Force Démocratique de Libération du Rwanda bati turashaka kurambika intwaro hasi tugahura namwe mukadushyira mu bigo byagenwe kandi bikazaba ngombwa ko dusubira mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo ndari gusomera Victor byiringiro ashyizeho umukono aryandikiye Tshisekedi Chilombo ariko ni nyuma ibyavuzwe byabereye i Bruxelles aho Kongo yajyanye urundi Rwanda irujyaniye Maxime Brevote n'ibihugu z'i Burayi bateguze ko ikibazo cya FDLR kigiye kurangira. Muri Kivu y'Amajyaruguru Beni hari indege yahagurutse ku kibuga cya Mavivi yerekeza mu kindi cyerekezo. Amakuru akaba ari kwemeza ko iyi ndege yaburiwe irengero. Ni indege ivuga ko yarimo abapilote babiri kaburirwa irengero gusa mu kandi kanya bitangazwa ko ihiriye mu kirere. Uko bizagenze ndabikubwira kamwe ku kandi nta na kimwe dushyize inyuma gusa ariko nimba ari igikorwa gikomeye cyane nk'iki ngiki muri Afurika kidakunze kuvugwa ni ihanuka ry'indege. Wanyemera tukajyana ku musozo uterera hamwe biri kuvugwa byose. Tewe ndi Umuhungu wa Kamanzi w'u Rwanda ngo ikaze gutera ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze
mu rugamba rukomeje kuri butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo. Hakomeje kuvugwa iby'intambara ndetse no gukozanya gukomeye hagati ya Wazalendo FARDC zifatanyije bakarwana na M23 twirwaneho bashinja gukorana na Red Tabara kandi ngo n'u Rwanda kuko byavuzwe neza ko ngo u Rwanda aribo bakorana cyangwa se bo batera muri Kongo ngo RDF kandi mu buryo bukomeye cyane bikaba bivugwa cyane n'abakorana rwa leta ya Kongo bavuga ko u Rwanda rwo rukomeje guteza amakuba ku butaka bwa Kongo. Nyuma kwigarura rero Minembwe, Prezelo n'utundi duce agace ka Gipupu kari kamaze iminsi kagenzurwa bikomeye cyane M23 ngo ari ku misozi. Gusa amakuru akemeza ko FARDC n'abacungiraga bugufi cyane Gipupu ndetse bakumva yuko bagomba kuhatera ku rwego ruremereye kugira ngo bahigarurire kandi bakora ibishoboka byose aka gace baze kukambura bakambura M23 bakagenzure ari nako bashaka inzira yo kunyura muri murema batera Prezelo. M23 amenya neza cyane ko nagiye kurikiranaga ikintu cyose gishoboka muri ako gace. Uyu munsi bikaba bivugwa neza ko ari bo bari indani muri akara gace ka Gipupu. Aya mashisho mubona imbere yanyu namashakizwe hanze n'uruhande rwa twirwaneho bavuga yuko bageze muri Gipupu kandi ari wari kugenzura Gipupu, bari imbere y'inyubako ya gace ka Gipupu cyangwa se ubuyobozi bwa Gipupu. Imbere y'iyo nyubako yaho impande yaho akaba ari isoko ndetse n'imihanda ituye n'abaturage. Bikaba bigaragaza neza ko twirwaneho ngo yakoze ibishoboka byose kirukana M23. Amakuru kitwa Tazama Radio Info kiti rwose agace kafashwe iti kuva kuri wa Gatandatu tariki 25 Nyakanga 2026 umutwe w'inyeshyamba wa Red Tabara twirwaneho M23 afatanije n'u Rwanda baragenzura Gipupu, ikigo cy'ubuyobozi cy'umurenge wa Itonwe, misozi miremire yo mu gace ka Mwenga. Ikinyamakuru cyemeza yuko umutwe wa 23 bashinzwe gukorana n'abariya bavuzwe haruguru bari bagenzura ku kigo cy'ubuyobozi cyangwa se ku biro by'ubuyobozi byo muri ako gace, akaba ari bo bahagenzura mu buryo bwuzuye M23 na twirwaneho. Akaba ari bafite uburyo bukomeye cyane bwo kwakurikirana ndetse no kuba ari bo nyirizina babazwa imirimo yabo kuko nibo bahari. Nyuma kwirukangana Wazalendo ndetse na FARDC aka gace bakabambura ngo ubu M23 irahigenzurira yo na twirwaneho. Komeza bagira bati nanone imidugudu ibiri ikikije Gipupu nayo yagenzuwe na M23. Usibye gufata Gipupu, M23 yageze imbere ifata indi midugudu ibiri nayo strategique cyane gukingira Gipupu. Mu gihe amaze gufata Gipupu ngo birinde cyane ko ibitero byazava kuri FARDC na Wazalendo ngo bize bikubita muri Gipupu. Bahise bafata imidugudu nanone ibiri ikikije Gipupu bayishyamo umutekano wabo abari bo bahagenzura. Niye midugudu nkuko bivugwa muri Kalinzi mu gice cya Tanganyika mu gace ka Fizi, ibintu ngo biracyari mwituze kandi biri munsi y'ubuyobozi bw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi nanone bikaba bikomeje gutera ikibazo kuko M23 nayo ngisa naho yatanya isa nkirekeza muri Kalinzi kugira ngo abe igitero ivane mu FARDC na Wazalendo. FARDC na Wazalendo FDNB bakabona ko gukomeza gutakaza buri gice cyose bisa nk'ari igihombo gitorotse cyane kuri bo, kandi ko umushinga biyemeje kwizisubiza ibice birimo M23 usa naho uri kugenda uba binyurwamo utari kugerwaho neza nko bari baravyiyemeje. Uduce turi kugenda ahubwo twiyongerwaho utundi M23 ifata gace yongeraho kandi ijya mbere gutyo ibyo kabirwa hanya neza cyane ko M23 ishobora kwirangira yigaruriye n'ibice bindi birimo FARDC ubwo birimo nyine na Baraka ndetse n'izindi nzira. Gipupu na Kiseke byageze mu M23. Ni Rugabo Fidel wabyanditse ku rukuta rwe rwa X amaze kugaragaza nyoneho agaragaza neza cyane ko ari wagenzura kano gace. Ku rukuta rwe rwa X mu magambo yanditse yagize ati Gipupu ndetse na Kiseke zafashwe. FARDC na FDNB, FDLR, Wazalendo bose bari mu kajagari mu ishyamba rya Equator. M23 barasaba abaturage gusubira mu midugudu yabo, umutekano wabo urahari. M23 baragahoraho. Niyo magambo yanditswe na Fidel Rugabo agaragaza neza cyane ko M23 na M23 na M23 bakoze imirimo itangaje. Gipupu na Kiseke
bakayigarurira bakaba barahagenzura ku buryo bwuzuye. Ikindi kandi ngo FARDC na wazalendo bakaba basubiye inyuma kibunoma amaguru adakora hasi birukanka tiki piki birangira uduce batuvuyemo ngo ndetse bari mu kajagari ibintu byacitse muri bo. Hanyuma Rugabo yizeza abasivile ko bagaruka mu ngo zabo bari baravuyemo kuko ngo kuri ubu ngubu umutekano ari wose utanzwe na MRDP twirwaneho ndetse na M23 batanga ubushobozi bwose bwo gutuza ku baturage b'abasivile mu duce bagenzura, aho batagomba gukomeza kuba mu bwoba, bagomba kumva neza ko batekanye ku bugenzuzi bwa M23. Ihangane gato, amakuru ari kuvugwa uturutse muri kino gice cya Kipupu ndetse n'ibindi bice bitandukanye aravuga ko urugamba rusa n'urukwerekezwa mu gice cya Baraka ni hepfo gato, nanone mu Kivu amajyepfo, ariko niyo mujyi wa nyuma ubusigaye wavuga ngo uri strategique utarafatwa na M23. Oya, uravuze utari ku Uvira irimo FARDC, nibyo Uvira irimo FARDC ndetse na FDNB, ariko byibuke yuko yigeze kugerwa amajanja na M23 irayifata ndetse imaramwe iminsi ivamo nta rugamba ngo rubaye nikivuga nuko kandi gwa FARDC avuga ko abatikuri hari binzega bakabazamura. Ariko ubwo Baraka niyo batari bageramo ngo bigaruriye mu miji yose yo muri Kivu amajyepfo, ubwo nyine nayo ngo barayiziye. Amakuru yemeza yuko inama yateguriwe Minembwe yabayemo ivyemezo bikomeye cyane hagati ya twirwaneho na M23 nyuma kumanurwa ko abasirikare benshi barugwa muri batayo 8 ba M23, ndetse hakaba hari n'ibikoresho byinshi byazanwe, abasirikare bigabanyijemwo ivyiciro, abagomba gusigara barinze bice bigaruriye n'abagomba kujya kuri front line kugaba urugamba ku mirongo y'imbere ngo batanye batere FARDC bayambure ibice byose ikoreramo. Nimba hari ikintu giteye kwibaza kwinshi ndetse no kwibaza amarangira yabyo, ni uburyo M23 ngo niramuka ipanuye intambara yeruye ikagaba igitero offensive attaque kuri FARDC na wazalendo na twirwana na FDNB mu mujyi wa Baraka na Fizi. Nimba FARDC ifite ubushobozi bwo kuzahagarara Goma igangana na M23, bamwe bavuga yuko FARDC ifite imbaraga zimaze gukusanyirizwa muri Baraka, ndetse izi mbaraga zikaba zishobora kuzabera ihwari jomba M23 kugeza ku buryo n'uduce twose M23 imaze iminsi ifite no kuzatwamurwa n'abasikari bari muri Baraka ba FARDC n'abambari babo, bikazangira uduce twinshi two muri Kivu y'amajyepfo M23 yigaruriye twose badutakaje bitewe na FARDC ifite imbaraga igomba kuzakora ishoboka byose bakisubiza iyi midugudu. Ariko kandi nanone ibice bigana muri Maniema naho hakomeje kuba ubwoba, nk'ubwo biravuga yuko mu gihe Fizi na Baraka byayivanwemo FARDC baba bafite uburyo bukomeye cyane bwo kwirukanyira muri Tanganyika ndetse na Maniema, kandi bikaba byakemera M23 kubakurikira nayo ikabasanga muri izo ntara zakunze kuvugwamo imirwano. Biva ku rugamba rw'imirwano kamujyane mu Kivu amajyaruguru, nayo ibinyamakuru ahamya neza cyane ko ari urugamba rutoroshye rwabereyeyo. None kwa kane tariki 23 Nyakanga mwaka 2026 habaye imirwano hagati y'itsinda ry'ingabo za F23 mu mudugudu wa Kashesha pereye mu gace ka Balindu muri groupement ya Kisimba, ni mu gace ka territoire ya Walikale ho muri Kivu y'amajyaruguru. Muka makuru aturuka mu gace abivuga imirwano yadutse hagati y'imitwe yirwanaho ifatanije na FARDC ifatanije yahanganye na F23 n'ingabo zishyize hamwe zari muri ako gace. Bivuga ko byaturutse ku gushaka kw'abasirikari gufata intwaro zikomeye mu mitwe yo kwirwanaho FDP wazalendo. Iyo mitwe yararwaye bituma habaho amatsimbana akomeye cyane yihuta uko bahise barwana na M23 kugeza ku rwego rwo hejuru. Hanyuma habayeho urusaku rw'amasasu hagati y'impande zombi, nta mubare wemewe wabaguye muri iki gitero, ariko amakuru mu gace kaho ngaho agaragaza ko imirwano yongeye gutera ubwoba abaturage maze bamaze amezi menshi bafite umutekano muke. Igihe ibisasu byatangiraga guturika birumvikana, bamwe bahiye ubwoba batangiye no gushaka kuva mu ngo zabo. Mu gihe M23 yashaka gukubita position ya wazalendo wabamburiye position n'ibikoresho bya gisirikari, ngo abazalendo bakomeje gukoresha imbaraga zabo zishoboka zose ngo birwaneho barwanye M23, ndetse birangira bisa ngo nibahiriye muri urwo rugamba rutoroshye rwahuje impande zirimo M23 ndetse na wazalendo. Nyuma y'ibi bibazo ingabo za F23 zavuye mu mujyi wa Ihula ziha imitwe yo kwirwanaho ubasha mu mudugudu wa Kashesha. Amakuru amwe avuga ko ituze ryagarutse muri ako gace nyuma ko M23 ivuye kuri front line aho yajyaga kurwanira.
nubwo imirwano ikomeje gukomeza, abaturage benshi bahunze imirwano baracyari mu nzu mu mashyamba batinya ko imirwano ishobora kongera kugaruka cyangwa se umutekano muke ugakomeza kuba mubi muri ako karere. Nubwo bisa naho ngo ibintu bituje, izi munsi nshya ziyongera ku zisanzwe zanditswe mu tundi duce twinshi two mu gace ka Walikale bitewe n'urugomo rw'abitwaje intwaro rukomeje kurangwa muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibitero bitarangira, ubushyamirane hagati y'imitwe ibiri mu nkambi imwe burimo kuba mu rwego rw'umutekano ukomeje kugaragara mo imirwano myinshi hagati ya FARDC wazalendo na M23 bigatera ubwoba nanone kandi abaturage batuye muri ibyo byerekezo. Walikale, amatsinda menshi by'umwihariko groupement ya Kisimba ikunze kuvugwamo ibitero, aho M23 iba yakomeje gukomeza cyane cyangwa se iba yakomeje kwataka nayo FARDC ishaka kuharinda, ariko M23 ibishaka kwataka ijya muri Walikale. Noneho rero reka tuve muri Kivu y'Amajyaruguru hari kubera urwo rugamba, tuze muri Kivu y'Amajyepfo havuzwe imirwano nanone yatunguye benshi. Noneho iyi mirwano yabereye ahantu benshi batibiteze ko habereye imirwano. Uti gute? Ni imirwano yabereye mu mazi. Ngaho da iraswa ryabereye mu bwato bwa Manne du Ciel bwari buhuje Goma ndetse na Bukavu mu kiyaga cya Kivu. Iri raswa ryateye ubwoba mu bagenzi mu ijoro ryo kuwa gatanu kugeza ku munsi wo kuwa gatandatu nyirizina, ubwo bwato bwavaga Goma bujya Bukavu ni Manne du Ciel. Nk'uko amakuru abyemeza, nk'uko byagaragajwe n'ubuhamya butandukanye bwakusanijwe ubwo bageraga ku cyambu cya Bukavu, bivuga ko abarwanyi batatu ba M23 bishwe n'umwe mu bagenzi bo muri ubwo bwato mu makimbirane atoroshye. Bivuga ko abaturage babiri nabo batakaje ubuzima bwabo muri iyi mirwano. Byumve gutya, mu bwato bwahagurutse igoma bujya i Bukavu ku cyambu cya Bukavu hajemo umuntu bivuga ko yari afite intwaro, gusa akaba ari umuntu usa nkaho atishimira M23. Habayemo amakimbirane, basa n'abatangiye guhangana, ubwo bakozanyaho abasikari babiri b'M23 bahita basiga ubuzima n'abasivile babiri basiga ubuzima, nk'uko zemezwa n'ababyiboneye ku giti cyabo ubwo ibyo ngibyo byabaga. Ati narokotse gato, ubwato bwahindutse urugamba nyarwo, habayeho urusaku rw'amasasu, iterabwoba n'ubwoba muri rusange. Abagenzi batangiye gusenga, buri wese akurikije imyizerere ye, nk'uko byatangajwe n'umugenzi wari usanzwe ari muri buriya bwato. Ati iturika ry'amasasu itangiye kumvikana muri ubwo bwato, usenga ryangombe yarayambaje, usenga Allah subhanahu wa ta'ala yarayisenze, usenga Yehova nyirijuru yarasenze, ndetse n'usenga abarangi nawe yarasenze kugira ngo ahari yenda barokoke. Ubwo amasasu yavugiraga mu bwato nabwo ugamo buhari, ndetse bafite ubwoba ko aya masasu ashobora kubagwaho maze bagapfa ari benshi, kandi koko bamwe bahasize ubuzima. Nk'uko bivugwa mu buhamya butandukanye, umusirikare uvugwaho icyaha ngo yaba yarakoresheje ibitotsi by'abagenzi be kugira ngo yibe telefone zigendanwa zari zisigaye zishaje cyangwa se zidafite umutekano uhagije. Abari kumwe baramusanze, bivuga ko havutse amakimbirane imbere y'uko abarasaho. Ni amakuru amwe atangazwa y'uko aho byaturutse ngo kuri wari ufite telefone, wari umusirikari wari uje wa M23 ariko ari igisambo ku rwego rukomeye, kandi ku buryo budasanzwe cyangwa se ku buryo bwihariye. Ubwo rero ngo yageragezaga kwiba telefone abandi basinziriye, bamwe bahise bamubona batangira kumubuza, bamubujije ahita akora mu mbarutsa ate ko nkamwe kweri murambuza kwifatira boro mwebwe nje namwe tufitanye gahunda ki. Atangira kwasuka mu rufayi, abandi nabo batangira kurekura umuriro, nawe tekereza abasikari rero bahanganiye mu bwato, rahira utagira ubwoba. Bamwe rero ubwoba bwarabishe mu buryo bukomeye cyane. Nk'uko rero bivugwa cyane kandi bikavugwa ko byari ibintu bikomeye cyane muri ubwo bwato, byagezaho ubwato bujya nyine buratsuka niko babyita, bujya guparika. Abatanga bamwe bavuga ko uyu murashi yishe abagenzi batatu ndetse n'abasivile babiri mbere yo kwijugunya mu mazi ikiyaga cya Kivu, nawe yiyahuye. Bivuga ko byabereye mu nkombe za Bilava. N'ibyo byose byabereye maze kwica abagenzi batatu, kandi bikomeye cyane, amaze kubona ko yishe n'abasivile, kandi amaze kugaragaza neza cyangwa se amaze kugaragara neza cyane ko
nawe ubwe ibyo yakoze biri kumucira urubanza ko ari ibintu bibi, yese yijugunye mu mazi ariyahura. Kugeza ubu ntibaramubona. Rero amakuru akomeza avuga iki? Undi mutangabuhamya yanenze uburyo umutekano w'aho wari umeze, wako akenshi cyane kwa twari ubwato bakunze kurangwa n'ibikorwa bitari byiza. Tubu nakajagari rwose, abasekari badahembwa binjira mu bwato, abaturage n'abacuruzi bafite ibihumbi by'amadolari bagenda basa nkaho bagiye ngo kubibira amafaranga. Ibi ngibi biri kuvugwa mu buryo bubabaje. Uyu musekari ngo yifashisha ibitotsi by'abagenzi kugira ngo yibe za telefone, ariko kandi nanone bikavuga yuko atari ibintu bisanzwe bimeze neza muri kara gace, bisa naho ariko ibintu bimeze mu gihe abasekari badahembwa bajya binjira mu bwato ngo bakinjirana abantu bafite za miliyoni z'amadolari bari gutwara ibicuruzwa bava mu gace kamwe ajya mu kandi, iyo ushobora gutera nyine ubusambo. FARDC imaze iminsi isabwa gusenya FDLR, ndetse Congo yasabwe gusenya FDLR, gusa atari cyo kibazo cyonyine, ahubwo n'amahuriro yo muri Congo y'abanyapolitike basaba ko haba ibiganiro barabyemera. Ariko na FDLR nayo iri mu bantu bemewe no kuganira na FARDC, ndetse bemera no gushyira intwaro hasi nta mirwano ibayeho. Ni itangazo ryashyizwe hanze na Victor Byiringiro, umuyobozi wa FDLR, aho yandikiye nibaruwa yandikiye Perezida Tshisekedi Tshilombo amumenyesha ko biteguye gushyira intwaro hasi bagasubira mu Rwanda nk'uko amasezerano ya Washington abiteganya. Ubw'icyubahiro cya nyakubahwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, insanganyamatsiko y'iyi nyandiko kwemeza amabwiriza ajyanye no kwamburwa intwaro, gusubira mu buzima busanzwe, gusiza mu buzima busanzwe abarwanyi no gufunga by'agateganyo abarwanyi binyuze mu gushishikariza iyi gahunda yo gushyira intwaro hasi. Remva amagambo yavuze muri iyo baruwa yabo, ati Masisi ku ya 30 Gicurasi 2026, Bwana Perezida, dukurikije amasezerano ya Washington yasinywe ku ya 4 Ukuboza 2025 hagati ya Repubulika ya Congo n'u Rwanda ku bufatanye bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati nyuma y'ibiganiro hagati y'abahagarariye Repubulika ya Congo n'umuryango wacu, byavuyemo amasezerano protocole ajyanye no kwambura intwaro, gusubiza mu buzima busanzwe abarwanyi no kubacumbikira by'agateganyo, aryo bise gufunga by'agateganyo ariko no kubacumbikira atari igifungo, binyuze mu kwihutisha ibikorwa tubishyizeho nk'umugereka. Ati FDLR, ingabo za demokarasi yo kubohora u Rwanda, yongeye gushimangira ko FDLR nyirizina yongeye gushimangira ko yemeye amasezerano, kandi ko biyemeje gufatanya cyane na Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'abafatanyabikorwa bayo mu gushyira mu bikorwa ibyo Leta ya Congo yiyemeje mu rwego rw'amasezerano ya Washington. Ati nyamuneka nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Congo, nyamuneka nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwakire ishimwe ryacu ku rwego rukomeye. Ati nyamuneka Perezida, mwakire ishimwe ryacu n'ibyifuzo byacu byiza mu izina ry'ingabo zaranira demokarasi zo kubohora u Rwanda FDLR. Victor Byiringiro ashyira umukono kuri iryo tangazo, nko kugaragaza neza cyane ko bashimira Tshisekedi Tshilombo ko yarabitayeho no ko yaremeye ubufatanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse nabo bagaragaza ko biteguye gutuma amasezerano ashyirwa mu bikorwa, hanyuma ngo amakimbirane akarangira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Bamwe bavuga ko ngaka ari agatwiko cyangwa se byaba ari agatego. Bamwe mu kubona imikoranire hagati ya FARDC ndetse na FDLR bavuga yuko Congo guca muri humye cyangwa se kurimbura FDLR ari ibintu bidashoboka, kuko ngo FARDC na FDLR bivanze abasirikari bakorera hamwe kugeza ku rwego n'ibikoresho babisangira, ndetse no mu rwego rw'ubutasi akaba ari kumwe ngo abasirikari ba FDLR marinde umutekano Tshisekedi arimo FDLR, buryo ngo kubasenya bitari gukunda. Urabyibuka ko mu gihe basabwaga Congo gusenya FDLR, Congo yahise itangiza gahunda ya mobilisation yo gushishikariza FDLR gushyira intwaro hasi, ugakoreshaga indege ziriho za megafone zigenda zibwira abasirikari ba FDLR ngo gushyira intwaro hasi. Usibye ibyo, hanabonetse zigenda ziterera impapuro hasi ngo bazisome babone ko Leta ya Congo ibifuriza ko bashyira intwaro hasi, maze ubundi bakazayoboka inzira igenwe yo guharanira amahoro
bitarimo intambara ngo mbese aribwo buryo bwa mbere bw'ibanze. Mu gihe bamwe bifuzaga yuko bahita barasa kuri FDLR, ntabwo ariko byagenze. Bavuze ngo inzira ya mbere yo gukoreshwa ni ukuganiriza FDLR ku buryo yashyira intwaro hasi. None FDLR yaje kwemeza yuko iyo nzira bayemeye. Ni make ubwo nta ntambara izagabwa kuri FDLR, ahubwo agomba gushyirwa mu buryo bwo kwashyira mu buzima busanzwe no kubambura intwaro. Ibi bibaye nyuma y'inama nyinshi zagiye zibera muri Congo, aho n'umuhungu wa Juvenal Habyarimana yaje muri Congo guhurana Tshisekedi Tshilombo, akajya mu Burundi guhurana Ndayishimiye, kandi ku buryo bwihariye ngo akaba ari mu mupango wo gutegura uburyo bwo kuzahangana n'u Rwanda. Ndavuga umuhungu wa Juvenal Habyarimana, Jean-Luc Habyarimana. Ibyo rero bikaba ari ibyagiye bivugwa cyane cyane ko haba ari umugambi Tshisekedi Tshilombo yaba yarafite. Hanyuma ariko ibyo bikanongerwamo ko Ububirigi nabwo bwaratanze umusada. Bamwemeza yuko ibi byo guhagarika kwa FDLR cyangwa se kwemera gushyira intwaro hasi kwa FDLR byaba ari no mu mugambi ukomeye cyane wo kuyobya uburari, kuko FDLR ubwo niramuka ishyize intwaro hasi ikibazo cya FDLR kiba kirangiye burundu. Hanyuma ngo irindi tsinda riri kuvumbuka rero ryashinzwe na Jean-Luc Habyarimana Uburundi na bwana General Kayumba Nyamwasa, akarigezaga igitero ridafite icyashango cya genocide yakorewe Abatutsi ishinjwa FDLR. Ibi nabyo ngo ushobora kandi gatego, kandi Ababiligi bazi neza Congo ndetse n'u Burundi na FDLR ubwayo. Akaba ari kwibazwa rero uburyo iki gikorwa cyo gushyira mu buzima busanzwe aba FDLR ndetse n'igikorwa cyo gukorana na FDLR kwa Congo kizagenda, ndetse n'uburyo bizarangira, niba koko bizaba mu buryo bwuzuye cyangwa se niba hari ukundi kuntu bazabitekerezaho. Gusa biracyategerejwe kumenyekana ese ibi ngibi bizagenda gute koko, ese bizaba nk'uko abivuga. Hanyuma havuzwe ibura ry'indege yavaga muri Beni, nyuma bivugwa ko yahiye nk'uko amakuru avyemeza. Indege ya Trasep Aviation yaburiwe irengero kuva ku wa gatanu tariki 24 Nyakanga muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Congo. Iyo ndege ni LET L110 UVPE yanditseho 7QGMR yaburiwe irengero. Yari irimo gukora urugendo ruva Beni rujya Kasongo, ubwo yatakazaga itumanaho ryose nyuma y'uko abakozi bayo batangaje ko moteri yayo yangiritse, bagatekereza kuyijyana i Walikale itageze i Kasongo yerekezaga ngo arebe ko ari ukuntu bayitaho. Nubwo raporo za mbere zateje impungenge z'ibintu bibi cyane, amakuru aheruka gutangwa n'inzego zishinzwe indege za gisivili agaragaza ko nta rupfu rwemejwe muri iki gihe. Nyamara icyakora amakuru yerekeye ibura ry'indege ntaramenyekana neza, kandi ibikorwa byo kuyishakisha biracyakomeje. Gusa amakuru amwe yabanje gutangazwa avuga ko iyi ndege yaturitse ubwo yerekezaga mu gice cya Walikale, koko ivuye Beni imaze kubura kuri signal, bagasanga yaturitse yahiye, bagasanga abashoferi abapilote babiri bari bayitwaye bahasize ubuzima, ari nacyo cyongeye gutera ubwoba cyane cyane abakurikirana ivy'aya makuru ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Bibaza bati none biraza kurangira biti? Ese iyi ndege byagenze gute? Ese yahagurutse ifite ikibazo muri moteri koko? Ese ni impanuka yahuriye nayo mu kirere? Byagenze gute? Iperereza ntabwo rirarangira. Nk'ibi muri Congo bikunze kubayo, kuko ngo akenshi indege zikoreshwa zari indege zishaje. Uziko Congo ni kimwe mu bihugu byo muri Afrika bikoresha ingendo nyinshi zo mu kirere kurusha ibindi. Binajyanye yuko ari igihugu kinini ndetse kidafite n'ibikorwa remezo nk'imihanda, ku buryo bakoresha inzira yo ku butaka. Akenshi bakoresha inzira yo mu kirere, uva mu gace kamwe ujya mu kandi ugomba gutega rutema ikirere. Aha rero muri Congo bitewe n'izo ndege ngo zazimaze igihe kinini cyane zikora, hari ubwo ziba zarangiritse kandi zitarakorewe isuzumwa cyangwa se kuzisana ngo zibe zakoreshwa cyane, ariko zifite umutekano wuzuye. Akaba ari nacyo gishobora gutera impanuka nk'izi ngizi mu gihe cy'urugendo rw'indege iva mu gace kamwe ijya mu kandi. Akaba rero bari gushakwa uburyo bwo gukemura ibyo bibazo, ariko Congo ngo irabizi neza ko ibyo bibazo bihari. Ubwo kugeza amagingo aya amakuru ya nyayo kuri iyi mpanuka cyangwa se ibura ry'iyi ndege ntabwo ari yaboneka neza 100% uko bizagenze. Bivuze ngo tuzaza kubikugeza mu masaha ari imbere n'ibitangazwa. Ikindi kiriho cyo ni kimwe, nuko muri diplomasi Congo ikomeje kwiyambaza imiryango itandukanye mu muryango w'abibumbye ko bakomeza kubafasha guhangana n'ikibazo cya 23. Gusa Leta Zunze za Amerika mu muryango w'abibumbye yemeje yuko amasezerano bagiranye na Congo ari mu masezerano azatuma Congo itekana. Yaba ari amasezerano Amerika yahagarikiye hagati y'u Rwanda na Congo ayitwa Washington Accord, ndetse n'amasezerano hagati ya Congo na Leta Zunze za Amerika agena ibijyanye
agena ibijyanye no gukoresha amabuye y'agaciro y'ingenzi muri Congo. Amerika yemeza yuko ibyo ngibyo bizatuma amakimbirane ahagarika ku butaka bwa Repubulika ya Congo, akenshi ngabo yitwikiriye kwiba amabuye y'agaciro muri Congo. Amerika igiye kuzakemura kino kibazo cyangwa gusuka amavuta mu muriro wa mugani wa Kaniki Fred. Nguri kuzumva kandi ukomeze kugira byiza. Umunsi mwiza tariki 23 z'ukwezi kwa karindwi. Hello.